Ibimenyetso bigenga uburyo kugenda mu muhanda bigizwe n'ibyiciro bitatu. Ibyo byiciro bitatu rero harimo ibyapa, hakabamo ibimenyetso bimurika, hanyuma hakabamo n'ibimenyetso byo mu muhanda. Ibimenyetso bigenga uburyo kugenda mu muhanda ni ibyiciro bitatu, harimo ibyapa, hakabamo ibimenyetso bimurika, hakabamo n'ibimenyetso byo mu muhanda. Hanyuma rero tugiye kwiga ibimenyetso byo mu muhanda, ibyo bita mu gifaransa marque routière. Les marques routières cyangwa se ibimenyetso byo mu muhanda bigizwe n'ibimenyetso birombereje. Hanyuma ibimenyetso birombereje bigizwe n'imirongo iteganye n'umurongo ugabanya mu muhanda mo kabiri. Ibimenyetso birombereje bigizwe n'imirongo iteganye n'umurongo ugabanya mu muhanda mo kabiri. Bishobora kuba bigizwe n'umurongo udacagaguye. Kabiri, bishobora kuba bigizwe n'umurongo ucagaguye cyangwa se uciye mu duce, umurongo ucagaguye. Nanone bishobora kuba bigizwe n'umurongo udacagaguye n'ucagaguye ibangikanye. Ni ukuvuga ngo ibimenyetso byo mu muhanda nabyo bigizwe n'iyo mirongo itatu. Uwo tubonye ni umurongo udacagaguye, uwo bita umurongo wera urombereje. Hakaba umurongo ucagaguye, uwo bita umurongo wera ucagaguye. Hakaba n'imirongo yera, udacagaguye n'ucagaguye ibangikanye. Hano rero bazatubaza ibisobanuro by'iyi mirongo. Niba tubaza umurongo wera urombereje cyangwa se umurongo wera udacagaguye, bakatubaza ngo usobanura iki, tuzareba muri ABCD ahanditse ngo umuyobozi wese abujijwe kuwurenga. Umurongo wera urombereje, umurongo wera udacagaguye, mu kizamini bazi udacagaguye uvuga iki? Icyo kimenyetso mu muhanda kivuga ko umuyobozi wese abujijwe kuwurenga, birabujijwe kuwurenga. Noneho hakabaho umurongo wera ucagaguye. Umurongo wera ucagaguye rero uvuga iki? Ucagaguye burya mu muhanda hagati uvuga ko umuyobozi wese abujijwe kuwurenga, birabujijwe kuwurenga. Ucagaguye umuyobozi abujijwe kuwurenga, keretse abujijwe kuwurenga, uretse gusa keretse iyo anyura ku kindi kinyabiziga, gukatira ibumoso, guhindukira cyangwa se kujya mu kindi gice cy'umuhanda. Umurongo ucagaguye birabujijwe kuwurenga, keretse gusa iyo unyura ku kindi kinyabiziga, iyo ukatira ibumoso, guhindukira cyangwa se kujya mu kindi gice cy'umuhanda cy'ibumoso. Ubwo urumva ko tubonye ko umurongo wera udacagaguye n'umurongo wera ucagaguye ari kimwe, birabujijwe kuwurenga. Icyitondero, umurongo udacagaguye birabujijwe kuhahagarara, birabujijwe guhindukira, birabujijwe gukatira ibumoso, birabujijwe guhindura icyerekezo, birabujijwe kuwurenga. Ariko umurongo ucagaguye wo mu nyumve, umuyobozi wese abujijwe kuwurenga. Ucagaguye umuyobozi abujijwe kuwurenga, keretse gusa awurenga gusa, keretse gusa agomba kunyuranaho, agomba gukatira ibumoso, agomba guhindura icyerekezo cyangwa se agomba guhindukira. Hanyuma rero hakaza uduce tw'imirongo. Iyo ari tugufi twegeranye cyane bivuga iki? Iyo uduce tw'imirongo ari tugufi kandi twegeranye cyane, biba bisobanura ko umurongo ukomeje, bisobanura ko umurongo urombereje, bisobanura ko umurongo udacagaguye wegereje, uri hafi, ntabwo uri kure y'umurongo udacagaguye. Donc ugiye kujyana, abujijwe kunyuranaho, abujijwe guhagarara, abujijwe guhindukira, icyo ukora wagikoze hakiri kare. Mu yandi magambo, uduce tw'imirongo iyo ari tugufi twegeranye bisobanura ko umurongo ukomeje wegereje. Hanyuma rero turebe umurongo udacagaguye n'ucagaguye ibangikanye. Uyu murongo udacagaguye n'umurongo ucagaguye ibangikanye, igisubizo cyangwa se igisobanuro, umurongo wera urombereje n'umurongo wera uciyemo uduce kandi iyo mirongo ibangikanye
ivuga ko umuyobozi wese agomba kwita gusa ku murongo urushijeho kumwegera. Wita gusa ku murongo wegereye igisate cyawe cy'umuhanda, wita gusa ku murongo ukwegereye. Niba mu muhanda hagati na hagati ari nk'umurongo udacagwe n'ucagwa ibangikanye, wowe igisate uri kugendamo kikaba cyegeranye n'umurongo udacagaguye, ubwo birabujijwe kurenga, birabujijwe guhindukira, birabujijwe guhagarara, birabujijwe gukatira ibumoso, birabujijwe no guhindura icyerekezo. Ariko umuntu ugenda mu gice cy'umuhanda cyegereye umurongo ucagaguye, cyo bisobanura ko umuyobozi ashobora kunyuranaho arenze imirongo yera, ashobora kunyuranaho arenze imirongo yera. Ubwo iyi mirongo itatu niyo tubonye ibisobanuro byayo. Tubonye umurongo udacagaguye kuvuga iki? Umuyobozi wese abujijwe kuwurenga. Tuza kubona umurongo ucagaguye. Umurongo ucagaguye uvuga iki? Umuyobozi wese abujijwe kuwurenga keretse iyo ashaka gukatira ibumoso, ashaka guhindukira, ashaka kunyuranaho, cyangwa se ashaka kujya mu kindi gice cy'umuhanda. Tuza kubona ko umurongo udacagaguye n'umurongo ucagaguye ibangikanye, umuyobozi yita gusa ku murongo urushijeho kumwegera. Ahandi twabonye ni uko tuvuze ngo iyo uduce tw'imirongo ari tugufi kandi twegeranye cyane bivuga iki? Turavuga ngo bivuga ko umurongo ukomeje wegereje, bivuga ko umurongo udacagaguye wegereje. Noneho rero bazatubaza mu kizami ngo igice cy'umuhanda gikikijwe n'uduce tugufi tudafatanye, ni uduce tw'umweru ariko tudafatanye, ariko ari tugufi. Icyo gice cy'umuhanda kigizwe n'uduce tugufi tw'imirongo y'umweru kandi tudafatanye, tugena icyo turi mu muhanda. Mu muhanda hagati na hagati uzabonamwo igice cy'umuhanda gifite nk'ibisate bine, ariko mo hagati harimo uduce tw'imirongo tugufi kandi tudafatanye, hagati y'umurongo n'urimo intera. Utwo duce tw'imirongo dutegeka iki? Dutegeka ikinyabiziga cya leta cyose cyageneye gutwara abantu muri rusange kunyura muri icyo gice. Ni ukuvuga ngo iyo utwaye imodoka ya leta ukabona ahantu hari uduce tw'imirongo tugufi ariko tudafatanye, mu nyumve neza, igice cy'umuhanda kigamije dufatanye ibice bine by'umuhanda, ariko mo hagati harimo imirongo icagaguye, kandi iyo mirongo icagaguye cyangwa se iciye mu duce ikaba idafatanye, donc iyo mirongo ntiyegeranye, ntabwo ifatanye, ngo irategeka ibinyabiziga bya leta byose ariko byagenewe gutwara abantu muri rusange, ubwo ni amakwasiteri n'amabisi ya leta, kunyura muri icyo gice. Niba kikubaza bazagishushanya, bashushanya imirongo ku ruhande, bashyireho imirongo ibiri ya indi migari baca ku mpande z'umuhanda ya mirongo migari. Hanyuma iyo mirongo itatu iri mu muhanda, kuko igisate ubwo ni ibisate bine, ubwo hagati hatajya mirongo icagaguye itatu. Bakubaze ngo hanyurwa n'iki? Uzasobanze ngo igice cy'umuhanda gitegeka ikinyabiziga cyose cya leta cyageneye gutwara abantu mu buryo bwa rusange kunyura muri icyo gice. Sibyo? Noneho rero bazongera batubaza ikibazo kivuga ngo igice cy'inzira nyabagendwa kikikijwe cyangwa se kigarukira ku mirongo ibiri yera icagaguye kandi ibangikanye, ariko gifite ubugari budahagije ku buryo imodoka zanyuramo neza. Icyo gice cy'umuhanda kiba kinyurwamo n'amagare. Mu yandi magambo, ni igice kinyurwamo n'ibinyamitende, ni inzira y'ibinyamitende. Iyo bavuze agahanda ni agahanda k'amagare, iyo bavuze inzira ni inzira y'ibinyamitende. Icyo kintu gisobanuke neza ko ijambo igare bivuga ikinyamitende cy'ibiziga bibiri gikoreshwa n'ingufu z'umuntu. So igice cy'inzira nyabagendwa gifite imirongo ibiri icagaguye ibangikanye, giciye ku mpande z'umuhanda, ariko imodokari ikaba idashobora kunyuramo neza. Icyo gice cy'umuhanda kiba kinyurwamo n'amagare, donc ni inzira y'ibinyamitende, ni inzira y'ibinyamitende. Noneho bazatubaza umurongo w'umuhondo ucagaguye uciye ku mpande z'umuhanda. Uwo murongo w'umuhondo ucagaguye uciye ku mpande z'umuhanda usobanura iki? Uzasubiza nise ngo uwo murongo uvuga ko bibujijwe guhagarara umwanya munini kuri uwo muhanda ku burebure bw'uwo murongo. Umurongo w'umuhondo ucagaguye uciye ku mpande z'umuhanda, cyangwa se umurongo w'umuhondo ucagaguye
uciye ku nkengero nyayo y'umuhanda, uwo murongo usobanura iki? Tuzasubiza ngo uwo murongo uvuga ko bibujijwe guhagarara umwanya munini kuri uwo muhanda ku burebure bw'uwo murongo. Umva uko kizabazwa. Bazabaza ngo umurongo w'umuhondo ucagaguye uciye ku nkengero nyayo y'umuhanda, cyangwa se ku musezero w'inzira y'abanyamaguru, cyangwa se ku nkengero y'umuhanda zigiye hejuru, uwo murongo usobanura iki? Dushaka ahantu handitse ngo bivuga ko bibujijwe guhagarara umwanya munini kuri uwo muhanda ku burebure bw'uwo murongo. Nituhabura tukabona ngo handitse umwanya muto gusa, si cyo. Ahanditse umwanya muto n'umunini, si cyo. Keretse nubona handitse umwanya munini kuri uwo muhanda ku burebure bw'uwo murongo. Birabujijwe kuhaparika umwanya munini kuri uwo muhanda ku burebure bw'uwo murongo. Reka rero nshuti zanjye mbifurize gukora subscribe, hanyuma munkorere share, mukomantingemo aho bitagenda neza, isomo mwifuza murimbwire turikoreho, mumbaze ibibazo, mba igihe cyose comment yansaba kugira icyo nkora nagikora. Kandi abifuza kwiga igihe gitoya, amasaha 12 yonyine, 12 gusa, 12 gusa, ubona provisoire. Mwadusanga kuri Tape Rouge Nyamirambo. Abantu bari Cyangugu mwadusanga Bugarama, mu Bugarama Cité mwahadusanga neza na neza muri Ompuwe, mwatubona neza cyane aho ngaho. Hanyuma abari Kayonza mwatubona neza video hafi ya kaminuza ya Rukara. Abari Norvege mwadusanga neza na neza munsi y'ikibuga twigishirizaho, ahantu hari etage neza, aho ngaho mwahasanga mwarimu Kerema. Nimero ya mwarimu Clement umushaka kugira ibyo muganira, yaba kwiga imodoka, kwiga amategeko y'umuhanda, hamagara kuri 0788 48 37 22, cyangwa se ugahamagara nimero ya mwarimu Raki 0722 91 66 95 95 95 0722 91 66 95. Mwarimu Raki, mwarimu Kerema 0788 48 37 22. Kwiga amasaha 12 ukabona provisoire. Nyamara kwiga imodoka biragusaba iminsi 15 gusa ukabona permis définitif catégorie B, catégorie ya B. Kwiga F byagusaba iminsi 7 yonyine ukabona catégorie F. So ni karibu rero duhari ku bwanyu, murakoze.